hari abantu benshi bagiye banyandikira guhera kwa gatatu w'icyumweru gishize bifuza ko twagaruka ku ndwara yitwa sinizite. Ubundi sinizite ni uburwayi bufata imyanya y'ubuhumekero biturutse wenda ku kubyimbirwa cyangwa se kuziba kudusaho. Yivuze udusaho ni uduhago duto duto tuba mu gihanga cy'umuntu. Ni uduhago rero twitwa sinisi. Iyo rero twabyimbiwe cyangwa se twazibiye nibyo bibyara indwara yitwa sinizite. Sinizite zishobora kumara igihe kirenze ibyumweru bine. Iyo uzirwaye ushobora kuribwa umutwe ukagira umuriro ukagira n'ibibazo mu mihumekere yawe. Zishobora no kuba ari n'uburwayi buhoraho bikaba chronique. Mu yandi magambo sinizite ni indwara yo kubyimbagana no gututumba ibyo wakwita nk'ibinogo by'izuru. Nizo rero sinisi. Iyi ndwara akenshi iterwa na virusi gusa ntabwo ari zo zonyine kubera ko na bagiteri cyangwa se biriya bita imiyege bishobora gutera ama infection kuri utwo dufuka cyangwa se kuri izo sinisi nabyo bikaba byabyara iyo ndwara ya sinizite. Uko kubyimbirwa rero guturuka kuri virusi kenshi na kenshi kugumaho n'ibindi bimenyetso byose bishobora kugenda. Hakaba rero habaho amoko abiri ya sinizite, hari yoroheje hari n'ikomeye. Iyoroheje ni irimara iminsi mike. Iyi ngiyi akenshi iterwa n'ibicurane cyangwa se allergy n'ubwivumbure bw'umubiri bw'ibintu bitandukanye. Ushobora kurya ibintu bikakugwa nabi turiya dusaho tukabyimbirwa. Iyo ngiyo rero ni iyoroheje cyangwa se ugahumeka ibintu runaka. Harimo nk'abantu bahumeka nk'iyi mibavu abantu bitera agahita arwara iyo sinizite yoroheje igihe gitoya. Ikomeye yo imara hejuru y'ibyumweru bine cyangwa se ikazajya igenda ikagaruka mu bihe bitandukanye. Iyo ngiyo ikomeye yo niyo ishobora guterwa n'iyo miyege, ishobora guterwa n'izo virusi n'ibindi bitandukanye. Iyi ndwara ishobora kugaragara yoroheje cyangwa ikomeye. Ni byiza rero kubanza kujya kwa muganga ugasuzumwa ukamenya neza impamvu. Iyo impamvu imenyekanye uravurwa. Ibimenyetso rero n'ibiranga sinizite burya biratandukana cyane ko iyoroheje n'iyo ikomeye bigira ibimenyetso byenda gusa. Hari ukuzana ariya matemba buziyo mu mazuru, hari ukubabara umutwe, kumva wabara mu gihanga kimwe no gufungana. Ibyo byose bishobora kuba ibimenyetso bya sinizite yoroheje na sinizite ikomeye. Hari guhumeka bigoranye, kumva babara mu maso cyane cyane igice cyo munsi y'amaso cyangwa se aho imyenge y'amazuru ihurira. Hari ukubabara mu gihanga, hari inkorora, kugira umuriro, kubabara amenyo, kumva unaniwe. Hari n'abagira impumuro mbi akanuka cyane yaba ari guhumeka ukumva biranuka. Wakwibaza uti rero sinizite ubundi iterwa n'iki? Wa mugani ko nakunze kuvuga kuri turiya dukotwa ngo kubwa virusi, ariko se hari ibindi bintu bishobora gutera sinizite? Birahari. Uretse utwo dukoko two mu bwoko bwa virusi cyangwa se zo za bakteri niyo miyege, hari no kuba umuntu adashobora kwihanganira ibintu bimwe na bimwe ku mubiri. Biriya by'ubwivumbure bw'umubiri nababwiraga mu kanya, ibyo nabyo byabitera. Hari ubwivumbure bwibasira ahanini imyanya y'ubuhumekero, hari ibicurane, hari ubumuga bushobora kuvukanwa bwo mu mazuru buganisha kuri sinisi. Urugero ushobora kuvuka nyine biriya bice bya turiya duhago birimo ubumuga, niba ariko nabivuga icyo gihe nabwo ushobora kurwara sinizite z'akarande zihoraho. Hari n'indwara z'amenyo zitavurwa neza cyane cyane iyo ari nk'utubyimba natwo dushobora gutera sinizite. Nanone burya amateka ya sinizite cyangwa se izindi ndwara z'ubuhumekero mu muryango wanyu bishobora kukototera, ugasanga niba mu muryango wanyu muzirwara cyangwa se hari abantu bazirwaye cyangwa se barwaye indwara zishamikiye cyane ku buhumekero, nawe bikaba byakubaho ko warwara sinizite. Hari n'imiterere cyangwa se imihindagurikire y'ikirere nabyo bishobora gutiza umurindi iyo ndwara. Hakaza imyotsi y'itabi, umukungugu cyangwa se indi myuka ihumanya n'ibindi bitandukanye, byose bishobora gutera iyo ndwara. Ariko nk'uko nabivuze haruguru, ahanini iterwa na zira virusi. Izi virusi rero zishobora guturuka none kuri bagiteri cyangwa se imiyege.
ubwo ndi kuvuga wenda sinizite. Ya akenshi iyi sinizite ikomeye niyo ishobora guturuka kuri zo bagiteri n'imiyege cyangwa se izo virusi. Ya abantu rero bafite none ubudahangarwa budakomeye nabo bashobora kwibasirwa na sinizite ituruka kuri iyo miyege cyangwa se bagiteri. Buryo urwaye sinizite akenshi hari n'igihe umubiri wawe nyine ubudafite ubudahangarwa buhagije bwo kurwanya utwo dukoko. Utu dufuka tubamo umwuka cyangwa se utu dusaho tuba mu mazuru dukunze kuba ahantu hatandukanye ku gice cy'umutwe ari turi hejuru y'ibitsike ku gice neza neza giteganye n'ubwonko hari turi hagati y'amaso aho izuru rifunganira hari turi ku matama impande z'amazuru n'ahandi hatandukanye ku bantu bamwe na bamwe rero bavuka bafite inenge muri iyo miterere yitwa dufuka cyangwa utwo dusaho. Inenge rero zikunda kugaragara cyane harimo kuba utugufa tw'imyenge y'amazuru tudafunguye bihagije ari ibintu umuntu yavukanye hari ugukura kudasanzwe kuko tudufuka tubamo ururenda cyangwa se n'utwoya duto dushinzwe kurinda imyanda yakwinjira mu myanya y'ubuhumekero. Ibyo nabyo ni bimwe mu bintu bikunda kubaho cyangwa se hari n'igihe habaho kuba aho utwo dufuka dufungukira ari hato cyane bikaba ari nk'ubumuga umuntu yavukanye ku buryo no kubyirinda biragoye kiri kugiye kwibagisha. Icyo gihe rero iyo ari kimeza miryango cyangwa se ari ubumuga wavukanye wihanganira kubana nazo ubuziraherezo kubera ko kubikosora urumva byasaba ibintu byinshi harimo wenda no kwibagisha. Uko rero wakwirinda iyi ndwara akenshi nk'iyi sinizite yoroheje ikunda kugenda mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri iyo umuntu afashe imiti neza. Igikomeye yo isaba kureba umuganga w'inzobere mu gusuzuma no kuvura indwara zifata mu kanwa cyangwa se mu mazuru cyangwa se gukomeza gufata imiti ivura ibimenyetso. Yakaba rero ari bimwe mu byo umuntu yagushishikariza. Ya burya mu buzima bwa buri munsi nanone kugira isuku ihagije yabaho umuntu aba cyangwa se imyambaro yambara ni ingenzi cyane kubera ko biri mu bintu bishobora gutiza umurindi iyi sinizite. Nanone kwita ku isuku y'amazuru umuntu akirinda ko abamo imyanda gukoresha impapuro zabugenewe z'isuku mu mazuru zidapfuka kandi zikoreshwa rimwe gusa birabyaye za jenike biri mu bintu byafasha no guhita wivuza ibimenyetso mu gihe bije birafasha cyane mu kurwanya sinizite ikomeye. Abantu kandi bakwiye kwirinda kwitegereza ahantu hari ivumbi cyangwa se kuhajya cyangwa se ahantu hari imikungugu myinshi kandi bakirinda no gukorakora kenshi inyamaswa zororwa nk'injangwe n'imbwa kuko hari ubwo ubwoya bwazo bupfuka bukaba bwajya mu mazuru y'umuntu. Ikindi cyafasha abantu no kwirinda kurwara iyi ndwara ni ukureka itabi ku barinywa no kwirinda kurinywa ku batararinywa. Ntabwo ari itabi gusa ahubwo bagomba kwirinda no kugendera kure iminyuka iva mu nganda n'ibindi byose bishobora kuba byagenda mu minyuka ihumanye. Iyo rero wamaze kurwara sinizite akenshi iravurwa. Iyi ndwara ivurwa bitewe n'ibimenyetso igaragaza. Kugira ngo ivurwe rero agomba kubanza gusuzumwa neza utudufuka mu mazuru no mu muhogo kwa muganga icyo bareba cyane nibara iyo udufuka twawe uko tumeze niba twatukuye niba uruhu rwa sinisi ruri gututumba ashobora kwitegereza mu isura yawe ashobora kureba ibara ryariye amatemba abuza aturuka mu mazuru cyangwa se akumva impumuro yawe akamenya niba ari sinizite wenda yoroheje cyangwa se ikomeye. Icyo gihe iyo amaze kumenya ibyo ari byo nibwo ashobora gufata umwanzuro w'umuti ashobora kuguha wakwifashisha cyane mu kuyihashya. Imwe mu miti ikoreshwa rero harimo za antibiotics zikoreshwa igihe nyine muganga yamaze kubona ko urwaye sinizite ituruka wenda kuri bakteri. Iyi miti yo mu bwoko bwa antibiotics ikoreshwa hagati y'iminsi 5-28 bitewe n'ubwoko bw'umuti wahawe. Harimo nka za moxiline cyangwa se bactrim n'iyindi miti itandukanye. Hari n'imiti ifungura mu mazuru. Iyi miti akenshi ipurizwa mu mazuru ishobora gukoreshwa hagati y'iminsi 3-7. Iyi miti rero iba yaragenewe gufungura inzira y'utudufuka umwuka nyine ugakomeza gutambuka neza. Gusa ni byiza ko imiti yose ukoresheje ugomba kuyitondera ukanabanza kugisha inama farumasi wawe cyangwa se muganga wawe kugira ngo hatagira imiti iguteza akaga. Ya ibi nabyo ni ibyo kwitonderwa. Ntabwo ari ngombwa gukoresha imiti utagishije inama mu farumasi wawe cyangwa se umuganga wawe kubera ko imwe muri yo ishobora kuba yateza akaga.
akaba rero ari cyo ngicyo nasubiza ku muntu wabajije kuri sinizite nizere ko bibuze akuyemo amakuru afatika kandi yamufasha afatika